Kaze hano mu murenge wa Kimihurura ko mwahisemo kuza gusezeranira kuri uyu munsi mwihitiyemo ku bushake bwanyu uko bisanzwe rero uyu muhango tuwemerera abawusabye bose ariko nabo bakagira ibyo basabwa n'amategeko yo twemereye umusore n'umukobwa gushyingirwa by'amategeko abasaba ni ibi bikurikira cya mbere agomba kuba bujuje imyaka 21 gushyingirwa utujuje iyo myaka iri munsi yayo ntabwo agomba gushyingirwa agomba kuba ari umugabo n'umugore ntabwo dushyingira umugore ku mugore cyangwa umugabo ku mugabo ni umugore n'umugabo bagomba kuba batarashyingiwe ahandi imbere y'amategeko cyakora uwatanye na mugenzi we ashobora kongera agashyingirwa imbere y'amategeko kindi mugomba kuba mudafitanye isano ya hafi kugeza ku gisanira cya karindwi hari isano y'ubuvandimwe iziguye n'itaziguye ibyo ni ibyo musabwa nk'abantu baba bagiye gushyingirwa maze kubona ko namwe mwemeye hari ababemeye kubabera n'abagabo abahamya b'uyu muhango maze twahisemo kugira ngo tubashyingire kuri uyu munsi ngiye gushyingirwa byemewe n'amategeko gushyingirwa byemewe n'amategeko cyangwa se kwemewe n'amategeko bivuga ubwumvikane bw'umugore n'umugabo aza mu buyobozi bwite bwa leta nta mwahisemo ku murenge mugakorera amasezerano yanyu yo gushyingirwa imbere y'umwanditsi w'irangamimerere ari we muyobozi w'umurenge w'aho umwe mu bagiye gusezerana atuye cyangwa se asabira ibyangombwa ubwo bwumvikane rero bw'umusore n'inkumi ukajya muyobozi bwite bwa leta mugakorera umuhango imbere y'umwanditsi w'irangamimerere icyo gihe mubikoze uwamushyingiye byemewe n'amategeko umwe akaba umugore undi akaba umugabo abigizwe n'itegeko amaze kuba umugore undi akaba umugabo itegeko ribikwemereye hari inshingano uba winjiyemo ugomba kubahiriza ugomba gusohoza ubu ngubu yaba Ive yaba Vanessa hari inshingano zitabarebaga zarebwaga n'ababyeyi banyu cyangwa se n'ababarera cyangwa n'abari responsable mu abana ubu rero mu kanya nimumara gusezerana murahita mwinjira mu nshingano zo kuba ababyeyi inama inshingano ya mbere ni inshingano yo kubana umugore n'umugabo basezeranye baba bagomba no kubana kubana buriya ni itegeko rivuga ko umugore n'umugabo bashyingiranywe cyangwa se gushyingirwa bukurikiwe no kutabana mu gihe cy'amezi 12 cyangwa umwaka nta mpamvu Vanessa yatanze cyangwa Yves yatanze gituma batabana ubwo ari Vanessa cyangwa Yves ashobora kujya kurega mu rukiko ko umugabo we cyangwa umugore we yanze ko babana bivuga ko rero nitumara kubashyingira uyu munsi none aha ngaha mu kanya tumara kubasezerana umwe abaye umugore undi abaye umugabo ubirahiriye
nanjye nk'umwanditsi w'irangamimerere ndahinda ngenga nkabyemeza bamufite inshingano yo kubana ive niba yiteguye itegeko rimwemerera kujyana Vanessa bakabana uwo munsi niko itegeko riteganya ariko njya nongeraho ngo bitewe n'imyemerere ya ive cyangwa Yvette Vanessa nako nari mubakije ushobora gutegereza yayiye umuntu aba ati isezerano nkoreye mu buyobozi ntabwo ryakuzwa padiri adashyizeho hake cyangwa pasitori icyo gihe urategereza kugira ngo isezerano wumve ryuzuye bitewe n'imyemerere yawe ariko mu mategeko buriya tuba twabirangije abantu bagiye gushyingiranwa ntabwo ibyo bagomba kuba bujuje ibyo basabwa ikindi nakongeraho ni uko hari inshingano z'umugore n'umugabo kuri inshingano murazihuje mwembi mufite inshingano zimwe mugomba gufatanyiriza hamwe mwese kubaka urugo rwanyu rugakomera mukaruhahira buri wese ashinzwe gutanga ibitunga urugo cyangwa guhahira urugo ntabwo Yve ashobora kwihariza izo nshingano kandi Vanessa nawe afite ubwo bushobozi cyangwa Vanessa ngo azihariye Yve afite ubwo bushobozi ubundi umugabo nyamugabo kandi iyo tuvuga umugabo nyamugabo urya n'umugore aba arimo n'uharanira ko urugo rwe rutera imbere akarukorera rugakomera rukagwiza ibirutunga mbese rugatera imbere abantu bakajya banishimira kurujyamo ikindi ni ku buyobozi bw'urugo mugiye kubaka urugo buriya ruyoborwa n'umugore n'umugabo itegeko rirabibemerera mwembi yaba umugabo ayobora urugo yaba umugore ayobora urugo ariko bisaba ko mwicara mukabyumvikanaho Yve na Vanessa mugomba kuzicara kumvikana uburyo mugomba kuyobora urugo rwanyu uyu munsi wenda kuzagera icyumwe bitaha Vanessa navuga ati nigira uyobora uwo Yve ugomba kubyemera Yve navuga ati nzajya ndiyobora ukwezi wowe uyobora umunsi umwe mukabyumvikanaho ibyo ngibyo ni byanyu ariko ubuyobozi bw'urugo ni ubw'umugore n'umugabo ikindi ngira ngo mbabwire ni uko nuko hari ibintu bishobora gutuma abageni batandukana cyangwa umugore n'umugabo undi umuntu ashatse aba yabitekerejeho tekerezaho akabwira imiryango nabengutse umukobwa w'ibu naka yitwa gutya ababyeyi b'umuhungu bakikora bakajya gusaba irembo ry'umukobwa bamara ku irembo kuri ryemererwa akazakurikiraho gusaba umugeni no gukwa uriya muhango wo gusaba irembo no gusaba umugeni no gukwa ni imihango ya ngombwa uri no mu itegeko mu mategeko itegeko ry'umuryango birimo mpamvu ariya ngombwa iriya mihango urihuza imiryango yombi imiryango ishyingirana yombi burya ibiziranye yumvikanye hari ibyo bumvikanyeho rero iriya mihango niya ngombwa niba Yve utarajya gusaba irembo rya Vanessa ntabwo niba utarasaba n'irembo buriya wararambagije burya habanza kurambagiza irembo umuntu ashobora no kurifata nyuma ikindi nagira ngo mbabwire ni uko hari ibishobora gutuma abantu batandukana kandi bashakanye babishaka ibyo ni ukubyirinda impamvu ya mbere yatuma umugore n'umugabo batandukana impamvu nyinshi ujya n'amategeko yashyizeho ni ubusambanyi impamvu ya mbere ni ubusambanyi buriya umugore n'umugabo basezeranye byemewe n'amategeko ubundi niba itegeko ryita abasambanyi iyo basambanye naho umuntu utarasezerana naho yaba abana n'umugore we cyangwa umugabo we bafitanye n'abuzukuru
umwe agacinya umundi nk'uko bijya bivugwa cyangwa se umugore cyangwa umugabo akajya kuryamana n'umuntu batagiranye isezerano abakoze burya iyo yasezeranye abakoze icyaha cyo gusama cya kabiri ni uguhoza mugenzi wawe ku nkeke yaba umugore yaba umugabo ntabwo yemerewe itegeko ntiryemera kuhoza mugenzi wawe ku nkeke iyo ubonye hari ibyo mutumvikanaho mu biganiraho byananirana mukaba mwanatandukana aho kugira ngo abantu bajye bahora mu nduru buri gihe cya gatatu ni uko uwanze gutanga ibitunga urugo abifitiye ubushobozi cyangwa se udahabwa iposho cyangwa se utagaburirwa afite ubushobozi ubimwima ashobora kujya kumurega mu rukiko kwanga gutanga ibitunga urugo ni impamvu yatuma mutandukana guhabwa igihano gikomotse ku cyaha gisebeje umuntu yakoze umwe mu bashakanye ashobora gukora icyaha yakora icyaha akabihanirwa n'itegeko icyo gihano yahawe ugasanga gikomoka ku cyaha gisebeje umuryango yakoze ibi bintu byose rero byatuma mutandukana n'ibindi ntababwiye muzabyiye uri muntu ashatse abagomba kubaha umugore we n'umugore kubaha umugabo we mwashaka musoma na bibiliya mugakurikiza hariya havuga ngo umugabo agomba gukunda umugore we kandi umugabo ukunda umugore ntamukubita ntamwicisha inzara ntamuhoza ku nkeke ntamutonganya ibintu byose byiza nibyo mukorera ibibi arabyirinda n'umugore rero ugandukira umugabo nk'uko bibiri bivuga hehe haraganduka nyine kubaha umugabo akamwubahiriza nawe ubwo akiyubaha urugo rwabo ugasanga ari rwiza rero ibyo ngibyo byose muzabyirinde kuko ikintu cyatuma urugo rwanyu rutabaho muzakirinde kuko mugiye gushaka mwabitekerejeho imiryango iba yabigizemo uruhare inshuti n'abavandimwe bakanabaherekeza bakanabashyigikira mugiye kubana rero itegeko hari uburyo riteganya bw'imicungire y'umutungo w'abashakanye impano n'izungura burya abantu bashakanye imitungo bafite cyangwa niyo bazagira ikomoka ahantu hatatu hari imitungo mubona biturutse mu maboko yanyu ibyo mukoreye mugahahira urugo akagira icyo mugeraho hari imitungo mukomora ku babyeyi mwabazunguye batakiriho hari n'imitungo ikomoka ku mpano abantu bashobora guhabwa yaba ari impano yaba ari ibizungurwa yaba ari mutungo mwishakiye byose umugore n'umugabo bagomba kugira uburyo bumwe bahitamo muri butatu itegeko riteganya mu micungire y'umutungo w'abashakanye impano n'izunguro uburyo bwa mbere rero itegeko riteganya ni uburyo bw'ivangamutungo rusange abashakanye imitungo yabo iyo bahisemo kuyicunga bifashishije uburyo bw'ivangamutungo rusange ni amasezerano bagirana bombi ku bwumvikane ko bagiye gushyira hamwe umutungo wabo wimukanwa n'utimukanwa buri wese akagira uruhare rungana n'urwa mugenzi we ubwo buryo babwita uburyo bw'ivangamutungo rusange iyo mudahise mu buryo muhitamo ubwa kabiri bwita ivangamutungo w'umuhahano uburyo bw'ivangamutungo muhahano ni amasezerano umugore n'umugabo bagirana ku bwumvikane ko bagomba gushyira hamwe imitungo bungutse bakimara kubana kandi kubana bitangira umunsi wo gusezerana imitungo buri wese yari afite ukabuwe n'undi ukabuwe cyakora hari ushobora kuvuga ati umutungo ndawuzanye kugira ngo tuwutangirane urugo rwacu umutungo remezo ishingiro remezo ry'umutungo wanyu icyo gihe ushobora kubikora mubyumvikanyeho ariko iyo muhisemo uburyo bw'ivangamutungo w'umuhano mugomba guhurira ku mutungo muhashye mukimara kubana uburyo bwa gatatu ni uburyo bw'ivanguramutungo risesuye nawe ni amasezerano mugirana ku bwumvikane bwanyu ko uretse guhurira ku nshingano zo gutunga urugo ariko ubundi buri wese yigenga ku mutungo we afite n'uwo azagira ariko inshingano zo gutunga urugo mukazihuriraho mwembi kandi buri wese akazana uruhare rwe bitewe n'ubushobozi afite
rero bwa uburyo bw'ivangamutungo rusange ivangamutungo w'umuhano n'ivanguramutungo risesuye nta buryo bwiza na bumwe buruta ubundi keretse ubwo umuntu adashatse guhitamo nibwo adahitamo ubwo mwumvikanye mushaka guhitamo ukabuhitamo nibwo bubabera bwiza kugira ngo rero bageni bacu by'umwihariko muje gusezerana ari ababyeyi inshuti abavandimwe babaherekeje babagiriye inama nyinshi namwe mugira izindi nyinshi bazakomeza no kubaba hafi mu iterambere ry'urugo rwanyu mushaka kugeraho imibanire yanyu ya buri munsi cyo mugomba kubahiriza ni nk'ibintu bitatu mugomba guharanira kudahemukirana umugore cyangwa umugabo ntahemukire mugenzi we mugomba gutabarana buri wese agomba gutabara mugenzi we mugomba no gukorera urugo rwanyu mushyize hamwe nkaba ngira ngo rero inyigisho mbagejejeho nubwo ari ngufiya zizagendana namwe mu buzima bwanyu mu rugendo mutangiye bwo kubaka urugo nkaba ngira ngo nsabe Rugamba Yves na Wase Vanessa utubwire uburyo mwahisemo muri ubu buryo butatu mwumva bubanogeye mwaganiriyeho kandi niba mutarabwumvikanaho mutubwire tubaha akanya ko kubitekereza nagira ngo rero niba nta mpamvu yatuma tudasezeranya abo bageni muri za zindi nababwiye zigera kuri enye twabasezeranye twababwira mukaza hano imbere mugakora amasezerano yanyu mu ruhame mbibutsa ko umuntu yagiye gusezerana cyakurahira hari amagambo akubiye mu ndahiro musanga hari imbere y'abageni fata ibendera ry'igihugu n'akaboko k'imoso kiganza cyangwa akaboko k'iburyo ukagashyira hejuru ugasubira mu magambo akubiye muri ya ndahiro ntacyo wongereyeho nta n'icyo ugabanyijeho kandi ukitegereza baguherekeje urakoze cyane reka dusaba atanga mu isezerano ryabo mutambuke aribo Jean Claude Ozine Asani na Liliane kwakira indahiro z'abageni jyewe ndanga Patrice umwanditsi w'irangamimerere mu murenge wa Kimihurura maze kumva amasezerano y'Urugamba Yves na Uwase Vanessa
bagiranye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi ishingiye kandi kubasha mpabwa n'amategeko nemeje ko kuva ubu Rugamba Yves na Uwase Vanessa bashingiranywe nk'uko amategeko abiteganya muri make bivuga ko niba Rugamba witeguye tuve hano ucyura umugore wawe Vanessa iwawe biremewe murabiseka ariko niko bimeze ubu yamaze kuba umugore undi abaye umugabo kandi urabona nanjye ubutwari Imana yampaye na Leta yampaye uhereye none nkwise umugabo nawe nkwise umugore kugeza iteka ryose ntuzongera kwitwa umukobwa nta n'ubwo uzongera kwitwa umuhungu kandi ntugire ngo kubaho ubwenge ni bwo bwenge kuva mu byanjye ko kujijuka kandi wubakiye kuri Kristo abameze nk'aho wubatse inzu ye ku rutare burya niyo haguye imvura n'imiyaga n'iki ntabwo ishobora kunyeganyega ariko urugo rutubakiye kugusenga kukubaha Imana ruba rwubakiye kugusenga isaha iyo yose rwasenyuka njyewe nigeze kwigisha abantu ndababwira nti muri mwebwe ni icyaha gituma abantu batandukana no gusambana muri mwebwe ni tutasambana ati njye sinshobora mwibutsa ahandi Yesu yabwiye abantu ntashoje ariko Yesu yabwiye abantu bazanye umugore baramuzana ati mwami ati uyu muntu yasambanye kandi itegeko ryari uko yicishwa amabuye Yesu agira ati areba hasi aravuga ngo utarabikora namutera ibuye bose ko bari bafite amabuye gutya habuze n'umwe uri mutera bivuge ko bose ntabwo umwe utarakoze icyo cyaha yagiye kunamura gutya bose bagiye buriya rero nta hantu Satani atagera umuntu yasambana umuntu yaba umwicanyi umuntu yaba umusinzi umuntu yaba umujura ikintu icyo ari cyo cyose yagikora udafite Kristo ukuyobora bashobora kumpa amafaranga y'umurenge kuyamanaginga ndafite Kristo nkavuga ndirekanya kure mujye kubaka inzu nkagenda bakamfata bakamfunga ariko ntinya Imana nzi ko ishobora kumpa ibyanjye ntibyo ntabwo nabikora tubashyikirize ni inyandiko y'ishyingiro